期上了，这家长就肯定，那你因为你外孙就是什么，他那太轻松了，你不过来会太轻松。那这就他妈我那边的房子房子把地呀，你给你，不过那太轻松，你们那种干什么？地给伢喂，不干什么？地给伢喂哈，不然你把这家喂了，我干的。rero naje kuvuga ni bien zashyiraho umuryango w'abantu baharanira amahoro y'isi ngiye kuwushyiraho nsanga hari n'undi muntu ushyiraho bikurikije inyamasheke nta n'umwe wigeze avuga ngo padiri warebye tugusaba imbabazi n'ubundi ngiye kuyisaba nta wigeze ahamagara tugusaba tugusaba imbabazi iyo umbere mwa naje mbimbuza nk'intama ye ntijyambe mu nzu y'iwe mu rwego rugero rwo gukora bibiri warebye mbere se iyo uri kuvuga se nta nzara kuri iriya harimo abajya bajya i Kigali abandi bajya hehe n'abari mu Burayi ibyo nashakaga kugira ngo mubibone ko harimo abantu bagize neza harimo abantu bagize neza kuko harimo abantu bagize neza.